umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi z'urukundo wankunze. Rugaragazwa n'umurimo w'ubumana wakozwe yinjizwa mu bumana ubundumwe na data ubundumwe na data. Shalom, shalom, ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu aho muherereye hose. Data ashimwe cyane kuri uyu munsi yaduhaye, kandi ntabwo uyu munsi ushobora gupfa ubusa, kuko Data icyambere urimo, ikindi cya kabiri arawutugaburiramo biciye mu byo kurya by'ubugingo, ibyo kurya bihoraho, ari byo atugaburira biciye mu ijambo rye umunsi ku wundi. Ijambo rye ni Kristo Yesu, niwe byo kurya turya, niwe byo kurya tugaburirwa, niwe manu yavuye mu ijuru kugira ngo agaburire inyoko muntu yose. Murabizi ibyo kurya byivanga n'umubiri wawe, maze ukagira sante, ukagira ubuzima buzira umuze, ushingiye ku bwoko bw'ibiryo urya. Uku niko Yesu Kristo yaduhawe ngo aduhindukire ibyo kurya turya buri munsi, ariko kwivanga nawe ngo maze ubuzima bwacu buzamurwe, bugire ubuzima sante, imibereho myiza ishingiye kuri ubwo bwoko bw'ibiryo turya ari bwo Kristo Yesu. Ubuzima bwacu bushobora gutera imbere umunsi ku wundi bugakomeza. Nicyo gituma tudafite ikibazo cyo gutera imbere, kwaguka, gutunga. Icyo si ikibazo cyacu, kubera ko ibyo byarasojwe, ibyo birisetoje, bya ntacyabihindura. Kuko turi kuvuga hano kumenya Kristo, kumenya uko dusa nawe, kumenya ko twazamuwe ku rwego rwo hejuru. Rumuna Yesu arenze ubukire n'ubukene, ntabwo ari muri izo rige, ntabwo ari muri izo nzego, ari mu nzego z'ubumana. So aho niho tuzamurwa rero. Iyo uzamuwe mu rwego rw'ubumana burenze inzego z'abakire n'abakene, ahubwo noneho tukibaza tuti icyo Kristo ari cyo cyose, nicyo duhinduka cyo cyose. Okay, ushatse Yesu arakennye cyangwa arakize? So ntabwo rero dupimira muri ibyo by'ubukire n'ubukene, dupimira muri Kristo. Icyo ari cyo cyose nicyo duhinduka. So icyo ari cyo cyose nicyo duhinduka cyo, niko tubaho, niko tugenda. Urumva rero ntabwo ari kuri izo nzego ziciriritse abantu barwaniramo, ahubwo tuzamura ku nzego zo kuremana nawe. Urugero biravuga ngo ubwo Imana yaduhaye ubuntu, ngo ubwo buntu yaduhaye ntabwo dukwiye kubupfusha ubusa. Ubwo buntu ubwo tubupfusha ubusa igihe tudasobanukiwe ko dukorana nayo. So niyo mpamvu avuga ngo ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudahabwe ubwo buntu bw'Imana kubupfusha ubusa. Urumva turi ku rwego rwaho, we are co-workers, dukorana nayo, tugendana nayo. Data ari muri njye, nanjye ndi muri we. Urumva urwego tugenderamo ni urwego rw'abana b'Imana nyine, bakora nka Data, bari ku nzego zo hejuru. Ni class yihariye, ni ibiremwa byihariye. Aha rero niho tuba turi kuvugira. So ntabwo rero ari izo ntambara z'ubukire n'ubukene, ahubwo ni ukwemera icyo turi cyo cy'ukuru, kwemera inkomoko yacu y'ukuru, kwemera aho identite yacu, indangamuntu yacu, abo turi bo by'ukuri. Nitwemera abo turi bo by'ukuri, ibi bintu by'izi ntambara ziciriritse tuzazirenga, usange turagendera mu buzima bwuzuye kandi bwiza buruta yewe n'ibyifuzo by'abantu. Kuko yakoze ibiruta ibyo tusaba n'ibyo twibwira. Ntabwo yaduhaye ibiri ku rugero rw'ibyo twasabye, yadukoreye ibiruta ibyo twari kwibwira byose no gusaba. Ibyo rero ni ikintu cyiza cyane. Tugenderaho tubihishurirwa, tubivumbura uko turi kwiga no gusobanukirwa Kristo Yesu. Yesu Kristo ni byose. Ntabwo dukeneye amahame menshi, dukeneye Kristo Yesu, niwe huriro ry'amahame yose. Iyo umumenye muri dimansiyo ze zose, mu mwuzuro we wose, nta kindi uba ukeneye kumenya.
Pawulo yari umuhanga cyane mu bwenge busanzwe yari yarize amaze guhishurwa Yesu aravuga ngo nta kindi nshaka kumenya keretse Yesu wabambwe. So natwe nicyo cyatubayeho tumaze kumurikirwa n'umucyo wa Kristo Yesu twabonye nta kindi dukeneye kumenya keretse Kristo wabambwe. Uwo rero muhita muvumbura ko nta kintu na kimwe kitari muri we. Nimwe ubwenge bwose buri, nimwe imbaraga zose ziri, nimwe kwera kose kuri, nimwe datari, niwe kuzura kw'Imana akaba no kuzura k'umuntu. Basically uvumbura ko Yesu Kristo ari we wenyine ukenewe kandi arahagije, nta kindi kintu dukeneye kongeraho. Ahubwo vuga ngo icyabaye nuko tutamenye ubukana nuko ahagije, you know, twumva hari ibyo twamwongereraho. Ariko ibyo nuko utabona uwo ari we wese, niyo mpamvu bawumva adahagije. So ni ikibazo cyo kutamenya kwawe, ntabwo ari ikibazo cyo ku Yesu adahagije. Kubw'ibyo rero dupresenta cyangwa tugaragaza ibijyanye na n'ibitambo, ndagira ngo Imana Data twese amfashe, ariko nawe agufashe ushobore kubyumva mu mwuka w'urukundo no gucungurwa n'imbabazi n'umutima w'Imana, we kubyumvira mu mubiri, mu makimbirane, mu guhangana n'ibindi nk'ibyo. Intego yacu ntabwo dushaka kumanura ibyo uzi kugira ngo tukwempozeho tukuzanire ibindi, ahubwo intego yacu ni uguhishura umutima wa Data biciye muri Kristo Yesu. Intego ni ukugira ngo tuguhe umucyo mwinshi ku byo Yesu yamaze kugukorera, ku bw'urukundo Data agukunda uyu munsi. Ntabwo ari ibikwangiza, ibikuyobya, ibikwica, ni ibiguhishurira umutima wahozeho, uriho kandi uzahora w'urukundo rujojoba ruturuka kuri Data, rudusukwa umunsi ku wundi, rudusukwa umunsi ku wundi. Umwanditsi Yohana yigeze avuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Nimurebe, see, behold, nimurebe, nimwitegereze, nimubone, nimuhishurirwe, nimumenye urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Iki ni ikintu cyiza cyane. Reba, so ngende kugufasha kureba urwo rukundo wakunzwe rutagira akagero. Kuki? Kuko urwo rukundo restorative, ruracungura, rurabohora, rurakiza, ruravura, rukandakanda abantu, rurabamasa, rurabafata rukabavura ibikomere byo mu mutima, rurabafata rukabavura imvune zo mu mutima, nyamara rurabafata rukabavura n'indwara z'umubiri, rurabafata rukabavura mu bumuntu bwabo bwose. Umuntu abahashyitse rwose iyo acengewe n'uru rukundo rwa Data rukiza, ruvura, ni umuti ubwarwo. Urukundo rw'Imana ni umuti kuri twebwe, ni agakiza, ni ubuzima, ni ubugingo. So kugaragaza ibitambo rero, intego si ibitambo, intego ni ukugira ngo ushobore kubona urukundo rw'Imana rutagira ikigombero. Uko twagaragarijwe neza yuko hari ibintu byongeweho mu isezerano rya kera, nabwo kandi impamvu byongeweho ni ukubera ko abantu bari bafite imitima igoranye, abantu bari bameze nk'intagondwa, nti abantu bashinga ijosi niborohe. Byagoye Mose umugaragu w'Imana kugira ngo ashobore kubumvisha, ahubwo yongeraho ibyari biri mu bushobozi bwe nk'umuhanuzi kugira ngo arebe ko bakumva icyo ari gushaka kuvuga. Yesu rero abiduhishura mu gice cya 19 atanga urugero rw'umugore uburyo yagombaga gusendwa mu gihe bamugeragezaga, bamubaza bati se Mose ko yatubwiye ngo umugore na umuntu nashaka gusenda umugore we azafata urwandiko agende bamwandikira urwandiko hanyuma arushyira umugore we abone uko amusenda. Muri make abarimo bamubwira bati Mose yatwemereye gusenda abagore bacu. Yesu aravuga ati ibyo bintu siko byari bimeze mbere, ahubwo igituma bimeze gutyo bya Mose yabyongeyeho nuko nyine muri abantu bagoranye, nuko muvunanye, nuko mutumva, nukubera ko mutari abantu boroshye. Iyo mitima yanyu niyo yateye Mose
gukora ibyo no kubabwira ibyo. Icyo rero ndi gushaka kukwereka nuko hari ibyo Mose yakoze cyayavuze bitari bihari muri original mu ntangiriro. So Yesu aravuga ngo nimwibuke kuva mbere ntago ariko byari bimeze. Imana yahuje umugabo n'umugore ariwe Adamu na Eva irababwira iti mubana karamata uzasiga so na nyoko ubane n'umugore wa karamata. Ibyo bivuze iki? Bivuze ngo ntabwo Mose yigeze abaha icyumba nk'icyo, ntabwo Imana mu itangiriro yigeze itanga icyo cyumba nk'icyo Mose cyangwa ayo mahitamo cyangwa iyo mvugo yo Mose yakoresheje ntabwo Imana yigeze yikoresha mu itangiriro. Ariko impamvu Mose yabikoze ni ukubera mufite imitima nyine goye, nimwe mwamugoye, nimwe mwamuvunye, ariko nibyari mu mugambi w'Imana. Ibyo rero tubibona ko Mose mu gice cya gatanu, twarabibonye mu kuva igice cya gatanu, aho Mose agenda akabwira Farawo ngo arekure Abisirayeli bagende bakorera Imana, batambira Imana ibitambo mu butayu. Tukabona yuko mu bice bibanza ntabwo Mose yigeze abwirwa ngo atambire Imana ibitambo mu butayu, ahubwo ibyo bintu yabikoresheje muri iyo mvugo. Icya mbere nibyo nirwo rurimi Farawo yari kumva, icya kabiri nirwo Abisirayeli bari kumva, ubundi ntabwo Imana yigeze bimubwira. Maze bakumva kuko hari ukujya gutamba ibitambo, baguruka bafite iyo mitekerereze. Icya mbere impamvu bari banayifite nuko bayikuye muri Uri y'Abakarudayi. Icya mbere bari bayifite iyo mitekerereze bayikura muri Egiputa, nk'uko Aburahamu twigeze kubona nawe yari afite imitekerereze y'ubutambo ituruka muri Uri y'Abakarudayi. Ariko hano si n'ikibazo cya Uri y'Abakarudaya cyangwa se Abanyegiputa, kuko ushobora no gusubira inyuma ukareba Kayini na Abeli ukibaza uti se hanyuma se Kayini na Abeli umwe yatambye ibitambo n'undi atamba igitambo, bo babikuye. Ndagira ngo wumve, tubigarukaho kenshi kugira ngo nuzumva ikintu kimwe, ubundi ubutumwa bwiza bukoze ku buryo iyo wumvishije neza aho biruzingiye ibindi byose birakorohera. Ndagira ngo nkwibutse ko Kayini na Abeli baje bagasanga hari ukugwa kwabaye bagushijwemo n'ababyeyi babo. Igihe Adamu na Eva bagwaga bakangirika mu buryo babona Imana, bagatangira bakayihunga, bakava aho bagombaga kuba bari, Imana ikabashaka boga byagenze gute, bakavuga ngo bibonye bambaye ubusa, ntugire ngo byarashize. Byagumye gutyo iminsi yose yo kubaho kwabo, babyotsa n'abagiye bakurikiraho. Ndi kuvuga ko Adamu yangiritse n'abamukomokaho bangiritse. So imitekerereze bari bafite ku Mana siyo, bityo n'abana babo ntabwo bari kugira ibitekerezo bizima biturutse ku Mana. Nicyo gituma niba bari butambe n'iyo mikorere yose iri bukurikire imbyaro n'izindi mbyaro yose iri kuva muri icyo gice cyo kugwa. Nimvuga kugwa ndi kuvuga ngo kuba baratandukanijwe n'ishusho y'Imana y'ukuri, kuba baraguye mu myumvire, kuba baraguye mu mirebere myiza y'ikimana iricyo. Icyo rero nicyo ndi kuvuga ngo ntabwo Kayini na Abeli bo basanze hari ubutungane ku buryo aribo bazanye ikibazo, ahubwo basanze ibintu byarazambye, noneho nabo bakorera muri ubwo bumenyi buciriritse budasobanutse, nimwo bibwiriragamo Imana ko ariko iteye cyangwa ko ariko imeze. Sicyo rero nta gitangaza gihari kuko umuntu umwe niwe washoye isi yose muri ako kaga no muri iyo myumvire. Yero Yesu mu kuza kwe nabwo yari kuza ngo ashimangire ibyo umuntu umwe yagushije isi cyangwa yatumye abantu bose bisangamo ngo abe ari byo akomerezaho, ahubwo yagombaga kubibakuramo akabibakiza akabasubiza mu ishusho y'ukuri bagombaga kubonamo Imana nabo ubwabo bakibonamo. Ibyo rero yabikoze yiyunga natwe. Urabona iyo yiyunze natwe nta mpamvu yo gutamba igitambo, kuko niba baratambaga ibitambo kugira ngo bagere ku butungane, bagere ku kwera. None uko kwera kwivanze natwe, uko kwera kwahuye natwe, kwabaye umwe natwe. Bivuze ngo ntabwo kugishakishwa kubw'ibyo bitambo byo watamba byose ngo ugere kuri cya kindi ntibigikenewe, kubera ko icyifuzo cyamaze gusohozwa, icyifuzo cyamaze gusubizwa, icyo mwari mukenereye kubikora ntikigikenewe kuko cyabonewe inyishu. Ni muri urwo rwego rero
kuboneka kwa Yesu akihuza natwe akabumwe natwe byakemuraga ikibazo cyose cyari cyarabaye kuva mu itangiriro aho bo bumvaga batandukanijwe n'Imana kugeza ubwo bayihungaga. Abantu bakomeje kuyihunga mu mitekerereze yabo, bayihunga mu mitima yabo, batandukanywa nayo mu mitima yabo nk'uko tuzabibona mu Bakolosayi. Icyabayeho ni uko Yesu Kristo we yatunze n'Imana. Ngo noneho bya bintu byatumaga dukenera gutamba ibitambo bikurweho, bya bitambo bye kuba biri ngombwa kubitamba. Ni ibintu byoroshye iyo birebye muri uwo mujyo. Erega ndagira ngo nkore kuri iki kugira ngo ntere indi ntambwe imwe mbereka icyo Stefano yabivuzeho cyangwa uko Stefano yabikozeho. Iki kintu nucyumva nabwo nakivuze ariko nucyumva uraza kumva n'ibindi byose uzumva n'ibindi byose. Kubera iki bitambo, kubera iki abantu bumva igitambo ibintu by'ibitambo bimaking a sense bifite injyana bifite igisobanuro kuko abantu babisobanurirwa bakabyumva. Ni ukubera ko babikora babyumva bageranje n'ubutabera bw'abantu. Unkurikire kuko ndagufasha. Abantu bumva ibitambo kuko barebera ubutabera mu mitekerereze y'abantu. Nuvuga ngo hari ubutabera busanzwe, justice, ubutabera busanzwe uko bukorwa, nimwe abantu barebera mu butabera bw'Imana. Bibwira ko uko ubutabera bw'abantu bukora ariko n'ubutabera bw'Imana bukora. Mbese twavanze ubutabera bw'abantu tubuvanga n'ubutabera bw'Imana. No tubihinira mu gatebo kamwe twibwira uko umuntu atwarwa mu rukiko bafite ibyo bamurega uko bigenda ari nako Imana ifite ikiturega hanyuma tukarwana tugacyanwa mu rukiko ibikurikizwa hariya bigakurikizwa no muri uru rukiko rw'Imana. Ni muri ubwo buryo twibwiye ko ariko bimeze ariko zimvuga ko ari we wabyibwiye wenyine nzaho byakomotse. Dufite inkomoko yabyo, dufite inkomoko yabyo, bene data batubanjirije babyerekanye gutyo banabivuga gutyo ko bamwe bize law, bize amategeko, ndi kuvuga amategeko asanzwe, noneho batangira kubonera Imana muri iyo muri uwo mwuga wabo. Noneho uko ibyo bintu bikorwa muri uwo mwuga batekereza ko ariko n'Imana ikora ibyayo iri gushaka ubutabera, iyishaka gutanga ubutabera ku ruhande rwayo. Aho rero ndagira ngo nkurikire ngufashe gusobanukirwa itandukanizo rikomeye hagati y'ubutabera bw'abantu n'impamvu ubutabera bw'Imana budashobora kuba nk'ubutabera bw'abantu. Ibi bintu bigomba kunyurana rwose burundu bitewe n'uko ntaho bahuriye mu bushobozi n'aho bahuriye mu mirebere. Nawe reka ntange rero urugero, kuki abantu benshi babona Imana ibitambo byumvwa cyangwa byahawe agaciro cyane kuko kuki babibona gutyo, kuki babyumva gutyo? Nari mvuze ngo nuko bumva ubutabera bw'Imana mu butabera bw'abantu. Nawe kananga urugero rw'ubutabera bw'abantu uko bukora, hanyuma mbere ku rw'ubutabera bw'Imana uko bukora, mwumve itandukanirizo, hanyuma wuvumbura urukundo rw'Imana n'ububasha bwayo n'ubushobozi butagira akagero. Ubutabera bw'abantu uko bukora nuko iyo umuntu yakoze icyaha, icyitwa igicumuro, icyaha cyangwa ikosa rihanwa n'itegeko, kuko buri cyaha cyose kiri defini kibonera kibonwa nk'icyaha iyo hari itegeko rikivuga. Buri iyo nta tegeko rivuga kuri icyo cyaha niyo cyaba ari kibi, gipfa kuba nta tegeko rigihana, icyo gihe ntabwo cyitwa icyaha. Niyo mpamvu tubona ibyanditswe bitubwira ngo kera amategeko ataratangwa ntawe icyaha cyabarwagaho. Si icyaha kikubarwaho kuko hari itegeko rikidefinisa ko ari icyaha. Icyakora habaho n'amanorme na conscience z'abantu n'ibindi imico, kirazira z'abantu zitandukanye, atari ngombwa ko ibyo bintu biba byanditse ku mapro runaka cyangwa mu mategeko asanzwe, ahubwo mu mico y'abantu bakaba bazi ko iki kizira iki n'ikizira. Icyo rero ndi gushaka kwerekana ni iki: iyo umuntu amaze gukora icyaha cyangwa iyacumuye, bagomba kumuzana imbere y'ubutabera, icyo bita kumuzana imbere y'ubutabera. None imbere y'ubutabera icyo bakora, bagendera kuri evidence, kubihamya, kubizibiti, kubimenyetso bigaragaza ko icyo umuntu ashinjwa koko yagikoze. Noneho
umucamanza akamucira urubanza akurikije icyitegeko rivuga ku birebana n'icyaha yakoze. Na niyo mpamvu hari ubukana butandukanye bw'ibyaha, ibyoroheje, ibiciriritse, ibikomeye, bigiye bitandukanye. Again, ndikwereka ubutabera bw'abantu nuko bukora, ndetse ni nako twibwira ko ariko Imana ibireba. Intego yanjye ni ukwereka ngo kuki ibitambo atari igitekerezo cy'Imana byonyine mpereye muri icyo gitekerezo cy'ubutabera. Iyo umuntu rero amaze gufatwa no guhamywa n'icyaha, hagomba kubaho igihano, ahanwa ndetse agacibwa n'amande mu bihe bimwe na bimwe byo bakwita indishyi z'akababaro. Reka mbereke icyitwa indishyi z'akababaro. Nubwo butabera buba butanzwe, buba bugira ngo bagereranyije n'icyaha cyakozwe, uburyo bwonyine wahana cyangwa wazanamo ubutabera ni uko uyu muntu wagikoze ahanwa. Namara guhanwa ndetse yaba ari ugufungwa burundu cyangwa se ku myaka runaka cyangwa se ihazabu, ibindi binashobora gutanga bigatuma bisimbura cyangwa bisa n'ibisimbujwe cyangwa n'ibigerageza gukaruma, gucecekesha cya kibi cyakozwe. Ni muri urwo rwego habaho ubutabera buteye gutyo. Kandi benshi ni byiza pe ko bikorwa muri sisiteme y'abantu. They are doing their best. Bakoze igishoboka cyose. Ibyo rero ni by'abantu bateruye batekereza ko Imana nayo ikora ityo. Nayo mpamvu ngo kugira ngo amategeko ubundi akomere, hagomba kuba hari ibihano. Without punishment, ntabwo enforcement ya law yabaho. Ntabwo abantu bashobora gukomeza amategeko hatari ibihano. So nuvuga ngo iteka ryose hari amategeko, hagomba kubaho n'ibihano. Amategeko rero uko agendana n'ibihano nicyo gituma abantu benshi muzumva uburyo Imana ihana, Imana izaduhana, Imana izahana, Imana ihana n'ibindi nk'ibyo byose. Impamvu tubitekereza muri ubwo buryo Imana tuyihora tuyishyiraho ibihano, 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 igiye guhana, hana, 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 ni ukubera ubutabera bw'Imana tubutekereza mu butabera bw'abantu. Again, si ikindi, ni imirebere yacu turebamo Imana tuyigereranyije n'abantu, mbese duhera ku bantu tukibwira uko Imana isa. Ndashaka cyangwa imikorere y'abantu tukibwira ko Imana ariko nayo ikora. Ariko ndashaka kubona iki? Niba ubutabera bw'abantu ari uko bukoze, bushingiye ku byaha wakoze, noneho mu ntege nke zabwo ndaza kubereka intege nke bufite Imana idafite, ariho twibeshyera. Mu ntege nke zabwo bukavuga butoya, tugiye gukora ibishoboka byose ukurikije icyaha wakoze ushobore guhanwa, hanyuma habeho kunyurwa k'ubutabera. Donc habeho justice, ubutabera bw'uko icyakozwe cyahanwe n'ibindi nk'ibindi. Umva rero ubutabera bw'Imana impamvu ntaho buhuriye n'ibyo bintu, ariyo mpamvu ibitekerezo by'ibihano tubitindaho, ariko ntabwo twigeze twumva neza uko Imana ikora. Impamvu ubutabera buhana ni ukubera ko bufite intege nke zo gukuraho igicumuro cyakozwe n'uwo wagikoze. Ndasubiramo, impamvu baguhana ni ukubera ko icyaha cyakozwe badafite ubushobozi bwo kugikuraho. Reka nange urugero, umuntu yagize nabi wenda arica, cyangwa se yagize nabi akora icyaha runaka, icyo cyaha iyo gikozwe ntibafite ubushobozi bwo kugikuraho kuko cyamaze gukorwa. Icyaha cyamaze gukorwa. None abantu batekereza ko bibeshye ko n'Imana idafite ubushobozi bwo gukuraho cya cyaha cyakozwe, bibwira ko Imana nayo ikiri bukore igomba guhana kubera ko idafite ubushobozi bwo gukuraho cya cyaha cyakozwe. Again, ndongera ngufashe unyumve gutya. Iyaba umucamanza cyangwa mu bucamanza, cyangwa hari umuntu ushobora gufata wa muntu wagiriwe nabi, wenda tuvuga uwari upfuye akazuka akagaruka mu buzima, ntabwo uwo muntu bamuhana ko yishe kubera ko nta kimenyetso gihari ko yamwije kuvuga ko yishwa hari. Uri kubibona? Haramutse azutse, baramutse bamuzuye yishwe, cyangwa umuntu wagiriwe nabi baramutse bamuvuye bamurestoye, mbese bigasa nabi icyo kintu kitabayeho. Gukuraho icyo cyaha, mbese hari umuntu ushobora gukuraho icyo cyaha, ntabwo ni kuvuga kugitwikira, kubeshya ko kitabayoya, wa muntu ufite ubushobozi bwo kugikuraho.
biramutse bishoboka ko uwapfuye yazuka. Icyo gihe ni wabeshyera ni wavuga ngo uriya muntu wishe yamwishe. Icyo gihe ubwo biba bisa nk'aho cyacyaha kitakozwe kuko uwapfuye yazutse. Sinzi niba uri kubyumva. None niba muri kubyumva gutyo kubw'ibyo se mu butabera baraza kumuhana kubera iki kandi uwapfuye yazutse. Kuko watwaye mu rukiko ibihamya by'uko yishe umuntu. Ariko noneho uyu muntu hari ufite ubasha bwo kumuzura yamuzuye aramugarura. Bisa nk'aho nta cyaha cyakozwe. Kubw'ibyo ubutabera buri butangwe nuko uyu muntu abeshyerwa bakaza kumurekura. Muri kubibona. None ikintu cy'abizera benshi batabonye n'abakristo benshi batabona muri Kristo Yesu aricyo gituma ubutumwa bundi intumwa Jesus Christ, Kristo Yesu is the messenger and the message. Yesu Kristo niwe ntumwa n'ubutumwa. Niwe watumwe akaba n'ubutumwa. Si ubutumwa bwiza ni Kristo Yesu. Mwumve iki cyanditswe benshi murakize. Kivuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukora iki? Ukuraho ibyaha by'abari mwese. Muri kumva uburemere bw'iryo jambo gukuraho ibyaha. Kubera ko mwibuka abantu nibafite ubushobozi bwo gukuraho ibyaha iyo cyakozwe kiba cyakozwe. Niba umuntu yagiriwe nabi yagiriwe nabi. Niba yabeshye yabeshye. Niba yishe yishe. Niba yagize urugoma yarugize. Ibyo bintu nta ufite ubushobozi bwo kubikuraho uretse umwana w'intama w'Imana. Ukuraho. Now niba kuyeho bivuze ngo bisa nk'aho icyo kintu kitakozwe nawe. Kuko iyo agikuyeho bitandukanye no kugitwikira, bitandukanye no guhana uwagikoze. No, is to remove, gukuraho, kugisiba, kugikuraho ni gute rero? Uwapfuye arazurwa. Iyo azuwe ubwo aba akuyeho cya cyaha cyo kwica cyakozwe. Sinzi niba uri kubibona. So gukuraho, umwana w'intama w'Imana ukuraho, ubutabera buzahita buhindura ishusho niba hari umuntu ufite ububasha bwo gukuraho. Mbibutse iki kindi cyanditswe. Namwe yarabazuye. Abari bapfuye muzize ibyaha byanyu ni iki? Ni ibicumuro. None iyo azuye uwari wapfuye. Bivuze ko uyu wapfuye atagipfuye cyangwa atapfuye kuko urupfu rwahinduwe ubusa kubwo kumuzura. Namwe yarabazuye. Now niba afite ubushobozi bwo kuzura ubwo abatumye icyaha cyo gupfa kwica n'uwahitanye uwo muntu bisa n'ibiburijwemo. Ubwo rero abikuyeho. Bishatse kuvuga ngo ubutabera bwe buraza gutandukana na bwa bundi buciriritse budafite imbaraga zo guhindura icyaha cyakozwe cyangwa bwo gusiba icyakozwe. Niyo mpamvu ubutabera bwa Kristo bwitwa gucungurwa. Ndaza kubigarukaho ariyo mpamvu ari restoration, restorative, ntabwo buri punitive. Now nicyo gituma ubutabera busanzwe n'ubuhana, n'uguhana, punitive, punishment, igihano, punir, guhana, igihano, nibwo butabera. Impamvu ubutabera bw'Imana butari bube punitive, ibihano, nuko bw'ibihano mwe mutekereza ko abantu benshi batekereza ko ari bwo bwiza. Nyamara yaba hari ikintu cyashoboraga kuzura uwapfuye, kugarura ibyangiritse, gusubiza ibihe inyuma kugira ngo bya bintu bise n'ibitabaye. Uyu rero arabishoboye. Yafashe ibyari byarangiritse, yafashe icyaha cyari gisanzwe gihari, asubiza inyuma ibihe, aragisiba, akuraho n'inkomoko yacyo ariho muri Adamu, asibanganya ibimenyetso, asiba ibyago, ahanagura, aruhura uwari wavunitse mu mutima we, yeza uwari wagikoze. Amin. Abitunga, nibyo yita gukuraho. Uwo murimo wose ari gukuraho. Bisa nk'aho cya kintu kitabaye. Ngaho mbwira ubutabera bw'umucamanza. Nareba uwo muntu azavuga ngo wowe urabeshyerwa ntacyo wakoze. Kubw'ibyo ubutabera bw'Imana, uburyo Imana yabutanze, buri restorative, ntabwo buri punitive, ntabwo buri mu gutanga ibihano, buri mu gucungura.
Niyo mpamvu njya mbona abantu benshi bashobora kuba batumva uburyo gucungura bitandukanye no guhana. Kuko iyo ucunguye uburokoye umuntu umukuye hahandi habi, aho yari akwiye kugirirwa nabi, aho habi yari akwiye kuba ari, umukuyeyo, umurokoyeyo. Ubutabera bw'Imana ntabwo buduhanirayo, buturokora mu rupfu, budukura mu byaha, budukura mu cyaha, budukuraho ibyaha, burabisiba, burabisenya, butugira bashya, butugira bera. Muri kubibona aha rero, kuko Imana ifite ubushobozi bwo gusiba icyakozwe, niyo mpamvu ubutabera bwayo butandukanye n'ubutabera bw'abantu. Burarokora, buracungura, buravura, burakiza, ntabwo buri mu bihano. Glory, glory.